Truck in Jurzon Bean. Ikaze kuri Chris Online TV cyangwa KO TV. Ikaze nanone ku bantu bakoze subscribe, byumvikana ko atari ubwa mbere tubanye, n'undi utarayikora yayikora kugira ngo n'ubutaha notification ijye ihita yizana, abashe gukurikirana umunsi ku munsi ibiganiro dukomeza kubagezaho, ibiganiro dukomeza kubakorera kugira ngo abashe kunguka ubumenyi bugiye butandukanye cyangwa abashe kugira amakuru atandukanye ku bintu runaka bitandukanye. Uyu munsi tukaba tugiye kuvuga ku bijyanye n'uburyo wakoresha internet mu kwinjiza akayabo k'amafaranga. Uburyo wakoresha internet ukabona amafaranga. Nk'uko nakomeje kugenda mbibabwira, mu busanzwe ubundi abantu babimenye hakiri kare batangiye kubyaza internet akayabo k'amafaranga. Ubundi nta kintu gihambaye biba bisaba, icyo bisaba ni ugutinyuka ukagaragaza ubumenyi cyangwa ubuhanga ufite muri ubu buzima busanzwe. Muri iki kiganiro tugiye gukora, turakubwira ku buryo bugiye butandukanye ushobora gukoresha ukabasha kubyaza murandasi cyangwa se internet amafaranga, bikaba akazi, cyane cyane yuko muri iyi minsi akazi kari gasanzwe kazwi kabaye gake, cyangwa se opportunity cyangwa amahirwe yo kubona akazi kumwe udepoze ugasaba akazi ukakabona, byaba amahirwe yabaye make. Ubu biba bisaba kwirwanaho nyine wowe ukagahimba cyangwa se ugakomeza ugastragolinga ukagashaka, ariko icyiza ni ukwikorera. Biba binasaba undi mwihariko nyine, kuko bose ntabwo ariko babishobora kwikorera. Urumva, of course nta nubwo abantu bose twabasha kwikorera, kuko twese twikoreye ntibyanakunda, kuko n'abafite n'abikorera bakenera abakozi bakoresha. Ubashije gutsinda urwo rugamba rwo kubona igishoro, rwo gutinyuka gutangira ibintu bye ku giti cye, niwe ubasha guhinduka uwikorera. So hano rero tugiye kuvuga uburyo butandukanye, tugiye kubagezaho uburyo butandukanye wakoresha ubasha gukoresha imbuga nkoranyambaga cyangwa se murandasi internet ukabasha kwinjiza amafaranga, bigahinduka akazi kawe ka buri munsi, nk'uko n'abandi bakora mu maofisi bagira gute, bakora bagahembwa ku kwezi cyangwa bakihemba, nawe ukajya ukora ukihemba binyuze muri ubu buryo tugiye kubabwira. Uyu munsi ubushakashatsi bugaragaza yuko abarenga miliyaridi 5 basura cyangwa se bakoresha imbuga nkoranyambaga buri segonda, buri munota, buri saha, buri munsi. Bahora basura imbuga nkoranyambaga bashakisha amakuru atandukanye, hanyuma ubwo iyo wisanze uri umwe mu bashyizeho ya makuru ari gushakwa na ba bantu batandukanye uba utazi, gusa uba washyizeho nyine amakuru uzi neza ko ashobora kuba yakenerwa n'abantu batandukanye. Rero iyo hagize uyakenera agakoresha bya bindi washyizeho, aho niho inyungu z'uwabishyizeho cyangwa se content creator, uwashyizeho iyo nkuru, uwashyizeho ayo makuru, uwashyizeho iyo content, iyo hagize uyisura agakoresha iyo source, niho imyinjirize iva. Ubwo byumvikane yuko iyo ushyizeho ibintu bikenewe n'abantu benshi winjiza cyane.
Dufatiye urugero mu gihugu cy'u Rwanda, hamaze kuboneka ingero z'abantu bagiye batandukanye bamaze gukorera amafaranga atagira ingano cyangwa se bahinduye akazi gukoresha internet cyangwa izindi mbuga zikoresha internet nka YouTube, TikTok ndetse n'izindi za Instagram, Facebook n'ibindi bitandukanye, n'izicuruza umuziki za Spotify, Boomplay n'izindi zitandukanye. Ubundi ahangaha hakurwaho cyangwa hakorerwaho amafaranga menshi atagira ingano. Icyo bisaba ni ugushyiraho amavideo, amaudio afite message runaka kandi zubahirije amategeko n'amabwiriza y'izo mbuga ziri kuri murandasi, ukabasha gukorera amafaranga. Ubundi gukorera amafaranga cyangwa gukoresha imbuga nkoranyambaga ukazibyaza n'amafaranga, ntibisaba yuko uva ku kazi wakoraga, kereka bibaye amahitamo bitewe n'aho ushaka gushyira imbaraga. Ariko iyo ugize amahirwe hose ukaba ugafite, ushobora byose no kubifatanya. Kuko kuri murandasi ho ushobora no kubikora nyuma y'akazi, cyangwa ukajya ubikora mu masaha ya pause agiye atandukanye. Ni mu bishaka cyangwa se video ikurikira dushobora no kuzabereka channel zitandukanye zo mu Rwanda, kuko akenshi hano ibyo tuba turi gukora tuba tubikorera abanyarwanda. Cyangwa mukeneye n'izindi channel zitandukanye nazo twazigarukaho, tukagenda tubereka uburyo amafaranga agenda yinjira. Ariko iyo ugiye kubireba utari nyirayo, bakwereka estimation cyangwa igereranya ryayo ishobora kuba yinjiza, ntabwo bakwereka nyakuri. Nyirayo niwe ababasha kureba aya nyakuri nyirizina, bitewe n'uko umusaruro wagiye uboneka. Noneho ngira ngo twahera ku buryo bwa mbere bushoboka umuntu ashobora gukoresha akorera amafaranga kuri murandasi. Uburyo bwa mbere ni gucuruza amafoto yawe kuriya upostinga, kuriya nyine gucuruza amafoto yawe ku mbuga nkoranyambaga, nakora mubona Instagram, Facebook, nk'izo nizo zibanze zikoresha ubwo buryo. Hano barakubwira ngo aya mafoto wirirwa wifotoza, cyane cyane kuri aba bafite amatelefone ari mu bwoko bwa smartphone abasha gufotora neza. Ati aya mafoto wirirwa postinga kuri status ya WhatsApp, Facebook, ushyira kuri Instagram, ati aya mafoto ashobora kukubyarira inyungu y'amafaranga, ushobora kuyabyaza amafaranga binyuze nko ku mbuga nk'iyo twavuga nka n'abatayazi mwajya gusacinga mukareba izo mbuga mukareba uko mwatangira kubikora. Urugero nka Shutterstock, urundi rubuga ni nka Photoshelter na Getty Image. Izo ni ingero eshatu z'imbuga ushobora gukoresha ugacuruza amafoto yawe, akabasha kukubyarira inyungu ugafungura account kuri izo mbuga tukubwiye, zikabasha kukubyarira amafaranga binyuze muri hobby yawe yo kwifotoza udufoto, ukahita unabikoresha mu kubibyaza amafaranga. Ubundi buryo bwa kabiri ni ugukora amavideo yo gushyira kuri YouTube cyangwa se yo gupostinga ku rubuga rwa YouTube. Muri iyi minsi abantu benshi bari gukoresha urubuga rwa YouTube bashyiraho amavideo afite inyigisho runaka, amavideo asekeje, n'abandi bagakoresha urwo rubuga bajya kureba ibyo bintu, cyane cyane nk'abananiwe mu mutwe,
abashaka kureba ibigezweho n'ibindi bitandukanye ariko byo mu bwoko bw'amavideo ajya ku rubuga rwa YouTube. Ibyo ngibyo icyo bisaba ni ukuba kugira ngo winjize amafaranga ukoresheje urubuga rwa YouTube, icyo bisaba ni ukuba ufiteho account, channel account, ubundi ugatangira gukora video zo gushyiraho, ugakora video wumva zabasha gutuma abantu baba interested kuzireba, bakururwa nazo, aida zisekeje cyangwa se izindi content ziri interesting, ziri interested. Aha uburyo bwari uburyo bwa kabiri. Noneho uburyo bwa gatatu, ariko tugarutse kuri ubu buryo bwa kabiri bwo gukoresha YouTube channel, haramutse hari ukeneye kumenya uko YouTube channel bayifungura, nawe yatwandikira muri comment tukamufasha, ariko ndakeka ubu biba byoroshye. Haba hariho nimero kuri account yacu cyangwa se kuri channel yacu, watwandikira kuri WhatsApp kuri nimero ya MTN cyangwa ukatuvugisha kuri Airtel tukagusobanurira nta kibazo. Ni free byose, ni ubuntu, uko wabishaka twaguha ubufasha. Here we support. Nari ndi kuvuga ati ngarutse kuri ubwo buryo bwa kabiri bwo gukoresha urubuga rwa YouTube. Icyo biba bisaba ni ugufungura account, ubundi kuzuza ibiba bisabwa. Mu bisabwa kugira ngo channel yawe bayigire monetize cyangwa ubashe kuba yatangira kukwinjiriza amafaranga umunsi ku munsi bitewe n'uko ibintu washyizeho byarebwe, hari ukuzuza abasubscribe cyangwa abantu biyandikishije kuri channel yawe, abanyamuryango ba channel yawe byibuza bake baba ari 1000, niwo YouTube isaba. Noneho wamara kuzuza 1000 ugasabwa na watch time cyangwa se amasaha ibintu byawe byarebwe angana n'amasaha 4000, ariko wabashije kugeraho byibuza mu mezi 12 yikurikiranye, ubwo ni umwaka. Ni ukuvuga ngo nimba tuvuga urugero ufunguye channel ku ya mbere y'ukwa mbere wenda 2024, ni urugero, biba bigusaba kuba uzageza kuri 12 mu kwa 12 kuri 30 ya masaha 4000 wayujuje. Iyo zirenze izo sa iyo izo tariki yo zirenze, bigusaba kongera ugatangira A0 niyo waba wari umaze kugera 3999 habura isaha imwe, bihita bihinduka 0 ugatangira from 0 to 4000 watch time. Ibyo ni byo by'ingenzi basaba. Iyo wabyujuje uhita wapurayinga ukamonetiza channel yawe, bakayimonetiza ugatangira kujya winjiza nta kibazo. Ubundi buryo bwa gatatu umuntu ashobora gukorera amafaranga akoresheje imbuga nkoranyambaga ziwe, uburyo bwa gatatu nibwo twari tugiye kugarukaho, bw'ukuntu wakoresha ukinjiza amafaranga ukoresheje murandasi cyangwa se internet. Ubwo buryo ni uburyo bwo kwandika inkuru, kwandika informations about something, kwandika ibintu bijyanye n'ikintu runaka na content runaka. Kwa kundi tujya dusacinga nko kuri Google ati ni gute cyangwa se amateka ya kanaka ukabura yabonye ya biriya buri buryo. Hano barakubwira ngo hari imbuga ushobora gushakiraho ibiraka. Icyo biba bisaba ni uko ufite ubwo bumenyi bwo kubasha kwandika kuri mudasobwa, ukoresheje mudasobwa. Izo mbuga ushobora kubonaho ibyo biraka byo kwandika, usibye ko nawe ushobora gufungura website ukajya wandika amakuru yawe, ariko hari imbuga hano batubwira zishobora kuba zitanga ibiraka.
Urubuga rwa mbere barwita Fiverr, urwa kabiri barwita AppleGo. Hano winjiraho ugafunguramo account, akaba ariho ushakira ibiraka. Ahangaha ikiraka kimwe bakubwira yuko iyo ukibonye byibuza ubushobora kugikorera amadolari 500. Amadolari 500. Urumva ko atari amafaranga make, na amafaranga agaragara iyo ufite ubwo bumenyi warateye niyo ntambwe yo kuvuga ngo ubwo buryo ugiye kubukoresha ku mbuga nkoranyambaga. Uburyo bwa kane tugiye kureba ni uburyo bwo kubaka urubuga rwa internet, website. Ubundi Google hari uburyo ikoresha bita AdSense, irukoresha inyuzaho amatangazo ku rubuga rwawe, ku nkuru washyizeho, ku bintu washyize kuri website yawe, ikanyuzaho amatangazo n'abantu bagiranye deal nyine na Google, yo ikanyuza amatangazo yabo kuri izo account mwafunguye muri Google. Noneho ukabasha kwinjiza amafaranga bitewe n'abantu bagiye bakanda cyangwa barebye izo ayo matangazo yabo ba advertiser. Ayo matangazo yagiye anyuraho uko wakanze ukareba umubare w'abagiye babikora kuri ku rubuga rwawe, ukabasha ugabana na Google ya mafaranga yishyuwe n'abamamaza ibikorwa byabo. Hano gutunga website cyo bisaba ni umwanya wo kubona inkuru wandika ugashyiraho, cyangwa n'ibindi byose ushaka kwerekana ku rubuga rwawe ugabishyiraho. Ushobora kubikora akazi ka buri munsi, cyangwa se ukajya ubikora nyuma y'akandi kazi ka buri munsi kawe, byose bikabasha gutuma winjiza amafaranga. Uburyo noneho bwa gatanu ni uburyo bwo kwigisha. Mu busanzwe abantu benshi bagiye batandukanye mu buzima busanzwe baba bafite ubumenyi bugiye butandukanye mu bintu bitandukanye. Rero ubwo bumenyi ushobora guhitamo inzira noneho yo kwigisha unyuze kuri internet. Urugero, nimba uri gutanga ubumenyi bwo gucuranga nka za gitari cyangwa ibindi byuma byose by'umuziki, ushobora kunyuza amasomo yawe ku mbuga nkoranyambaga abantu bakajya bagukurikira. Uko bagukurikira ni nako uko bareba amavideo ushyiraho, ibikorwa ushyiraho, niko winjiza. Ariko nanone ukareba isoko ukeneye ni iryabande, ese ndasabwa iki kugira ngo bari abantu isoko ryabo ndibone. Ni business nk'izindi, nk'uko n'ubundi umuntu yagiye gukora business agira icyo twise target market, abo agambiriye kugeraho, cyangwa abo we atagetinze isoko rye, cyangwa product ziwe abo zitagetinze kugeraho, abo areba nk'isoko rye, abo areba nk'abaza consuminga produits ziwe agiye gushyira ku isoko. Nawe ugomba kureba, ese ni bande ibi bintu ngiye kubikorera? Nimba ari Abanyarwanda ushobora gukoresha Ikinyarwanda, ariko nimba birenze Abanyarwanda ushobora gukoresha urundi rurimi cyangwa ukagerageza ku mixing. Ubundi buryo bwa gatandatu, niba ushaka gukorera amafaranga kuri internet, ubundi buryo ushobora gukoresha ni ukwandika igitabo warangiza ukakigurisha. Hari nk'isoko rya Amazon Kindle, wandika igitabo wenda kitari kinini cyane, kubera yuko muri kamere y'abantu namwe murabizi ntago ibintu binini cyane bikunzwe, wenda nka page 100 zigereranyije. Ushobora kwandika ku buzima bwawe, cyangwa ukandika ku kindi kintu gitandukanye nawe ukeka nyine ko cyajya ku isoko kiri interested. Aha kuri Amazon Kindle ni wowe ugena agaciro, ni wowe ugena agaciro k'igitabo cyawe, then bakakigushyirira ku isoko
kikagurwa amafaranga akaza, wowe icyo ukora no kwishyura commission. Ariko of course ku rubuga rwabo haba hari uburyo payment izakorwa, uwa wasetinze akajyaho havuyeho komisiyo. Ubwo urabyumva ko ubwo nabwo ari ubundi buryo bwo gukorera amafaranga kuri internet, kandi atari ibintu bigusabye gukoresha ubuzima bwawe bwose, ari ibintu ushobora gusetinga time ukavuga ati ibi nibi ndaba nkoze kuri iyi project nshaka gushyira hariya, then ukakidepoza aho kigomba kuba kiri ku isoko ryacyo, ubundi kikakubyarira inyungu rimwe na rimwe hari n'igihe haza inyungu utari wariteze na gato. Ya nicyo cyiza cya internet. Ubundi buryo bwa karindwi ushobora gukoresha ni uburyo bwo kugira uruhare mu bushakashatsi. Hari ubushakashatsi buba bugenderewe gukorwa n'ibigo bikomeye, noneho hakaba hari ibibazo ugenda ugasubiza bigendanye n'ubushakashatsi bugamijwe, noneho bo bakabonamo icyo bari bakeneye. Wowe uragenda ugasubiza bakaguha cash, cyangwa hakaba hari ukugenda ukabafasha gukora ubushakashatsi mu ikusanywa ryagenwe ryo ku bicuruzwa byabo runaka wenda bakubwiye. Nko kuri izo mbuga twavuga, ayo mafaranga ushobora kujya kuyakoreraho ni nk'izi ngizi zikurikira. Hari urwitwa Survey Junkie, urwitwa AfriSite, n'urundi rwitwa Survey Boots. Izo akaba ari zo mbuga ushobora kwifashisha. Mba nagerageje no kureba linki zigiye zitandukanye ushobora kwifashisha ukora ibyo bintu, kuko ndabizi neza hari igihe link iza ikaza ariyo wari ukeneye kandi ishobora kuhita igufungurira umugisha. Rero navuga ngo amahirwe masa, kandi uteye intambwe ni nawe ugerayo. Utarakoze subscribe wayikora tukajya dukomeza kubana no mu bindi biganiro bizaza. Nawe wayikoze wadukorera share, comment, ukaduha inyunganizi, ukatubwira n'ikindi cy'ubutaha twagarukaho wumva ukeneye, biremewe nta kibazo. Ushaka kuduha inyunganizi mu bundi buryo, cyangwa ushaka kutuvugisha, nimero zirahari muri about kuri channel yacu, ariko turanazi tagging hashtag yabari nimero yacu. Sawa, murakoze. Mwari kumwe nanjye Titi Chris.